isabwe imiterere y'umubiri we ndetse n'uburyo avugamo nibyo byatumye yigarurira amarangamutima y'abakoresha imbuga nkoranyambaga, ariko nanone bikaba akarusho ku bantu benshi bamukunze. Uyu nta wundi yitwa Ubwiza Pamela, niyo mazina ye bwite, akaba niyo mazina yiswe n'ababyeyi. Yavutse mu mwaka w'ibihumbi 2000, aza kubavukira mu ntara y'Amajyepfo. Ubu tuvugana afite imyaka 26. Ubwiza Pamela kandi umunyarwandakazi wese yize amashuri abanza ndetse yiga n'amashuri yisumbuye. Aza kuba yiga amateka, ubukungu ndetse n'ubumenyi bw'isi. Aza kuba byiga mu ishuri rya APAD Kicukiro. Gusa nanone ibijyanye n'ubwamamare bwe, igikundiro akundwa n'abantu benshi, ibyo byose bijya gutangira byahereye ryari. Nimba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube, reka ngusabe kugira ngo ukore subscribe kugira ngo ujye ubasha kubana nanjye umunsi ku munsi. Pamela Ubwiza, umukobwa ukunzwe n'abantu benshi, ariko nanone bikaba akarusho kubera uburyo ateye cyangwa se imiterere y'umubiri we. Ibyo byose ubwamamare bwe bujya gutangira byatangiye muri 2019. Ubwiza Pamela nibwo bwa mbere abantu benshi batangiye kumenya, ariko aribwo yiyandikishije mu bakobwa bari bari mu irushanwa rya Miss Rwanda rya 2019. Icyo gihe Ubwiza Pamela yaje gutoranywa mu bakobwa 20. Icyo gihe aza guseruka aho yarahagarariye intara y'Amajyepfo. Icyo gihe Ubwiza Pamela nibwo abantu benshi batangiye kumenya, bitewe n'uburyo yarateye, ndavuga ku gihagararo cye cy'umubiri ndetse bijyanye n'amaso ye, ndetse n'uburyo abantu benshi bakundaga kugenda bamugarukaho ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'uburyo bari kumubona. Icyo gihe rero Ubwiza Pamela wari uhatanye mu irushanwa rya Miss Rwanda ntabwo yaje kugira amahirwe yo kuza kuryegukana, dore yuko irushanwa rya Miss Rwanda 2019 yaje kwegukanwa no bita ni mwiza Megan. Gusa nanone Pamela irushanwa rya Miss Rwanda 2019 byamufunguriye amarembo, maze abantu benshi bashobora kumenya, maze kandi muri uwo mwaka wa 2019 aza kuba igisonga cya mbere cya Miss Zuri African Queen. Ibyo kandi byatumye abantu benshi barushaho kumumenya, maze mu mwaka wari ukurikiyeho 2020 atangira kuvugwa mu rukundo n'umusore w'icyamamare, umuhanzi wari ugezweho cyane mu Rwanda, na wundi mwite Mugisha Benjamin, uzwi cyane ku izina rya Ben cyangwa se Tiger. Icyo gihe urukundo rwabo rwatangiye kuvugwa ahantu henshi, ariko nanone abantu bagenda babyamaganira kure, ariko dore yuko bose nabo ubwabo ku giti cyabo nta n'umwe wari warigeze abipostinga ku mbuga nkoranyambaga ze, cyangwa se ngo avuge yuko ari ibyo byose byarategereje. Maze biza kugera mu ntangiriro z'umwaka wa 2021 ubita Ben Tiger mu ibanga rikomeye cyane. Yazaga kwerekeza mu birwa bya Zanzibar, ubwo ndavuga ni muri Tanzania muri rusange. Ubwo bivuga yuko yagiye gufata amashusho y'imwe mu ndirimbo ze, maze inkuru zitangira kuvugwa n'abantu benshi. Abanyamakuru benshi batangira kwandika yuko ngo ubita Ubwiza Pamela yaba yasanze Ben aho ngaho muri Tanzania. Gusa nanone hari urukundo ngo nago rwihishe mu minsi mikenya yakurikiyeho. Uwo bita Ben abinyujije ku rubuga rwa Instagram yaje gupostinga ifoto ari kumwe n'uwo bita Ubwiza Pamela, maze uwo bita Pamela nawe aza ahatangirwa ibitekerezo, aza kuba ashyiraho ibitekerezo bye bigaragaza yuko uwo bita Ben ndetse n'uwo Pamela muri uwo mwaka bari mu rukundo kandi rugurumana cyane. Gusa nanone ku rundi ruhande uwo bita Ben nawe ntago yahwemaga kugenda agaragaza uburyo akunda uyu mukobwa, ndetse yamwihebeye, yatwaye n'amarangamutima ye, maze abantu benshi batangira gutekereza yuko uwo bita Ben ndetse n'uwo bita Pamela bashobora kuzakora ubukwe ndetse bakabana nk'umugore n'umugabo. Gusa ku rundi ruhande uwo bita Ubwiza Pamela akimara kugaragazwa yuko ari mu rukundo n'uwo bita Ben Tiger, yatangiye kugenda akurikirwa n'abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga ze, cyane cyane nk'urubuga rwa Instagram, TikTok ndetse na Twitter. Ahangaha kubera urukundo abafana ba Ben bakundaga Ben batangiye kunono kugwerekeza kuwo bari bakundanye muri iyo minsi, ari uwo bita Ubwiza Pamela, dore yuko yari umwe mu bakobwa kandi bagezweho cyane, dore yuko yanitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda 2019. Rero mu myaka yakurikiyeho uwo bita
ubwo yerekeye gufata amashusho y'indirimbo ye bita This is Love maze akaza kuyifatira hariya muri Tanzania. Nibwo abantu benshi noneho ku mbuga nkoranyambaga zo mu Rwanda ndetse n'ibinyamakuru bitandukanye byo muri Afurika ndetse n'ibyo mu Rwanda muri rusange byanditse inkuru ivuga yuko Mugisha Benjamin de Ben yaje kuba yambika impeta ubita Uwicyeza Pamela, musaba yuko yazamubera umugore ndetse bakazasazanya nk'uko bari babyiyemeje. Ubita Pamela nawe ntabwo yatindikanyije maze aza kuba yemerera Ubita Ben yuko azamubera umugore w'ubuzima bwe bwose. Rero mu mwaka wa 2022 urukundo rwarwo rumaze igihe kinini ruvuga mu itangazamakuru, ariko nanone baramaze no kuba bemeranye yuko bazabana, maze Ubita Ben aza kuba afata Pamela baza kujya gusezerana imbere y'amategeko y'u Rwanda. Akaba ari umuhango witabiriwe n'abantu bake cyane, dore yuko abenshi bari bitabiriye umuhango n'ubundi zari inshuti za The Ben ndetse n'iza Pamela nabo mu miryango yabo nabo bari bitabiriye ibyo birori. Rero kandi muri uwo mwaka ni nabwo Ubita Ben ndetse na Pamela baje kuba bakora ubukwe, noneho ubukwe bwitabiriwe n'ibyamamare bitandukanye byari byaturutse hirya no hino mu isi muri rusange, maze ubukwe bwabuza kuba bubera muri Intare Conference Arena. Akaba ari n'ubukwe kugeza ubu ngubu buvuga yuko ari mu bukwe bwabaye bwiza bwakozwe n'ibyamamare byo mu Rwanda. Ku rundi ruhande rero Ubita Benjamin de Ben cyangwa Style P n'ubundi wari umenyerewe kugenda akora indirimbo, yaje kuba akora indirimbo aza kubita True Love, imwe mu ndirimbo yakoreye amashusho yayo aza kuba yigaragaramo n'ubundi umugore we Uwicyeza Pamela atwite inda nkuru, maze muri 2025 aza kuba batangaza yuko bibarutse umwana wabo wa mbere, maze uwo mwana baza kuba avukira mu France, baza kuba mwita Paris Mugisha, ariko nanone nyuma gatonya baza gutangaza yuko uwo mwana yaje kuba hindurirwa amazina, baza kuba mwita Runa Mugisha. Rero akaba ari umwana wabo w'imvura ya mbere, ariko nanone akaba ari urukundo rwabo rwavuzwe mu itangazamakuru ndetse bikaza kuba bivugaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko none ikaba rimwe muri couple ikunzwe n'abantu benshi. Rero kugeza amakinga ngaba akaba ari couple ndetse akaba ari famille ibayeho neza ndetse yishimye, bakaba bafite urugo rwiza kandi rushimwa n'Imana n'abantu. Rero reka ngushimire wewe wakoze subscribe kuri iyi channel, reka ngushimire ko kandi ubana nanjye umunsi ku munsi, nimba ari ubwa mbere no hageze kuri subscribe. I love you my people.